tugeze muri ka kanya k'ijambo ryahindura ubuzima bwawe. Iyi ngiyi ni City Radio, nge ndi Dashim, uri kuri Dash Dash TV. Now let's go. Uyu munsi yagaruka kuri Jack Ma Manion, twinjiye muri ka kanya k'ijambo ryahindura ubuzima bwawe. Kuri iyi nshuro rero nkaba ngiye kugaruka ku mugabo witwa Jack Ma. Jack Ma ni umwe mu bakire isi ifite, kubera ko abarurwa kuri miliyoni 41 z'amadolari y'Amerika. Ni ibarura ryabaye ejo bundi muri uku kwezi neza kwa 2019, nuko nk'uko umutungo uhagaze biliyoni 41. Umukire wa mbere ku isi afite biliyoni 114. Jack Ma afite 41. Urumva ko nawe ni umwe mu baherwe, ni umubiliyoneri ukomeye cyane. Akaba yaravutse mu mwaka w'igihumbi magana cyenda 64, avukira muri China. Akaba akora business service ko niwe washinze Alibaba. Akaba afite abana batatu yabyaranye na Zhang Ying. Jack Ma ni umwe mu bantu umuntu yavuga ko ari bava kure, nawe ni bava kure kabisa, n'amateka yarabyivugira. Ubundi azwi nka Manion, ni umuherwe w'umushinwa washinze ndetse akaba ari nawe uyobora urubuga rwa Alibaba, rwatangije ubucuruzi bukorerwa kuri internet mu Bushinwa. Urumva ko umutungo we wariyongereye cyane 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 cyane, nubwo afite umutungo ungana gutya ariko uyu mugabo yabayeho ubuzima butangaje. Yageze ku rubuga rwa Alibaba yaraciyemo ubuzima butoroshye burimo gutsindwa ikizamini kimwemerera kwiga muri kaminuza inshuro zigera kuri eshatu. Yasabye akazi ahantu harenga 30, bose bamubwira ko atujuje ibisabwa. Ikindi Manion yaje kubona akazi ko kwigisha icyongereza muri kaminuza, yigeze no gushinga, ni nabwo nyuma yaho yaje gushinga urubuga rwa Alibaba mwaka w'igihumbi magana cyenda 94, nyuma y'uko yarushinze 99, ariko 94 nibwo yari yumvise imikorere ya interineti, ariko akababazwa n'uko udashobora kubonaho amakuru yerekeranye n'Ubushinwa. Ni nk'uko nakwicarira hano nkabona interineti abandi barayikoresha cyane, ariko mu Rwanda kubona amakuru y'u Rwanda biragorana. Nkavuga reka nshinga urubuga rwa interineti. Uyu mugabo rero yaranzwe no kudacika intege no kubyaza umusaruro amahirwe yagiye abona. Yagiye avuga amagambo menshi, yahinduye ubuzima bw'abantu benshi, nawe yahindura ubuzima bwawe. Uyu mugabo niwe wavuze ngo uyu munsi uragoye, ejo haragoye kurushaho, ariko ejo bundi hazaba heza kurushaho. Uyu munsi hashobora kuba hagoye, ejo hakagora kurushaho, ariko ejo bundi hazaba heza kurushaho. Uwo ngo ni Jack Ma. Hanyuma yigeze kuvuga ngo iyo udacitse intege uba ugifite amahirwe. Iyo nta kintu ufite ukwiye kwita ku byo ukora cyane, ukiringira ubwenge bwawe aho kwiringira imbaraga. Ni ukuvuga iyo udacitse intege mu buzima, jya umenya yuko amahirwe agihari, kandi iyo nta kintu ufite cyo gukora, gerageza ibintu ugiyemo muri iyo minsi ubishyiremo imbaraga cyane. Nubwo uri kwijujuta ko akazi uri gukora ari kabi, gakore nk'aho ariko ka nyuma gahari. Hanyuma wiringira ubwenge bwawe aho kwiringira imbaraga. Ibi ni bimwe mu bintu bizagufasha cyane kubaho kuri iyi si. Hanyuma uyu mugabo yigeze kuvuga ngo ntacyo bivuze kuba naratsinzwe, byibura nahaye abandi urugero rw'ukuntu ibintu bikorwa. Nta kintu bimbwiye kuba naratsinzwe, byibura hari abantu nafashije kwereka ukuntu ibintu bikorwa. Uwo nguwo ni Jack Ma. Hanyuma uyu mugabo yarongeye aravuga ngo nubwo nabashije kugera ku ntsinzi, hari undi muntu uzayigeraho. Ushobora kubera ikiraro cy'abantu benshi, ntukicuze iyo wamaze gusobanukirwa n'icyo kubaho bivuze. Ntabwo ushobora kwicuza yuko wabereye ikiraro abantu runaka wowe bitakugirira umumaro. Ushobora kuba warakoze ibintu ukabitangira ukabona ntabwo bikugirira umumaro, ukabisigamo abandi bantu bikabagirira umumaro. Iyo wasobanukiwe n'icyo kubaho bivuze, ntabwo wicuza. Uyu mugabo yigeze gutanga ubuhamya ngo nagiye gusaba akazi muri polisi, barambwira ngo sinujuje ibisabwa. Yewe nagiye no muri Kentucky Fried Chicken, ubwo yazaga mu mujyi nari ntuyemo. Abantu 24 bagiye gusaba akazi baragahabwa, 23 baragahabwa, ni njye njyenyine wasigaye batahaye ako kazi, ariko ntibyanciye intege. Uwo nguwo ni Jack Ma. Uyu mugabo yigeze kuvuga ngo niba wifuza gutera imbere, shaka ahantu hari amahirwe meza. Uyu munsi niba wifuza kuba umuntu ukomeye, tekereza ku bibazo biri mu buzima bwa buri munsi ushobora gukemura. Niba ari mu bucuruzi, niba ari mu bushabitsi, tekereza mu bibazo biri mu buzima bwa buri munsi ushobora gukemura niba ushaka kuba ikompanyi ikomeye. Hanyuma uyu mugabo yigeze kuvuga ngo ibijyanye n'ubucuruzi bukorerwa kuri internet, icy'ingenzi ni ugukomeza gukora ibyo uri mu bungubu kandi ukabikunda kugira ngo bibashe gukomeza. Akarange amagambo yavuzwe rero na Jack Ma. Uyu mugabo kandi yigeze kubwira ababosi ngo uzaha akazi umuntu ugashoboye aho kugaha umuntu ufite impano. Hakazi umuntu ugashoboye aho kugira ngo ugahe umuntu ubona yuko afite impano.
Iringiri rishobora kuba isomo ritoroshye. Nta mpamvu yo gushyiramo moteri ya Boeing kandi ugiye gukoresha imashini zihinga. Wowe mu kazi urashyiramo moteri ya Boeing kubera iki? Kandi ugiye gukoresha imashini zihinga. Hakazi umuntu gashoboye aho kugira ngo gahe umuntu ufite impano cyangwa se umuntu mufitanye isano. Hanyuma uyu mugabo yigeze kuvuga ngo abanyabwenge bakeneye umuntu utekereza ibitandukanye kugira ngo abayobore. Biroroha kugera ku ntsinzi iyo ufite abantu babona ibintu mu buryo butandukanye. Uyu nguyu ni Jack Ma, amwe mu magambo yahinduye ubuzima, nawe ashobora guhindura ubuzima bwawe. Hanyuma uyu mugabo yaravuze ngo ntuzigere uhemukira abantu, haba mu bushabitsi cyangwa se mu buzima, kubera ko mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo icyenda na gatanu nahemukiwe ni kompanyi enye, ubu zose zamaze gufunga imiryango. Ntabwo kampani ishobora gutera imbere binyuze mu buhemu. Nawe ntabwo ushobora gutera imbere binyuze mu buhemu. Ntuzigere uhemukira abantu, yaba mu bushabitsi no mu bindi bintu, kubera ko nawe hari abamuhemukiye ariko nta hantu bigeze bagera. Bose bafunze umuryango, ubu ngubu ni umukire ukomeye cyane ku isi. Hanyuma uyu mugabo yigeze kuvuga ngo ndi umuntu usanzwe, ntabwo ndi umunyabwenge. Abantu bose batekereza ko Jack Ma ari umuntu usobanutse. Nshobora kuba mfite isura isobanutse ariko ubwonko bwanjye ntakigenda. Nshobora kuba mfite isura isobanutse ariko ubwonko bwanjye ntakigenda. Ndi umuntu wa fe kuri aho ngaho. Hanyuma uyu mugabo yaravuze ngo iteka uzahora uzirikana ibintu bitatu: icyo ushaka gukora, icyo ukwiye gukora, n'igihe wifuza kumara ugikora. Iteka uzahora uzirikana ibintu bitatu: icyo ushaka gukora, icyo ukwiye gukora, n'igihe wifuza kumara ugikora. Hanyuma uyu mugabo yaravuze ngo ugomba gukura isomo ku bantu muhanganye, ariko ntukwiye kubigana. Nubigana uzapfa. Hanyuma uyu mugabo yaravuze ngo iteka mbwira abantu ko tutavukiye gukora gusa, ahubwo no kwishimira ubuzima. Turi hano kugira ngo buri wese atume mugenzi we bimugendekera neza, ntabwo ari ugukora cyane. Niba ubaho ubuzima bwawe ukora gusa, uzabyicuza ntakabuza mu minsi yawe y'ubuzima. Niyo mpamvu rimwe na rimwe jya ugira n'akanya winezeze, wishime, wumve ko wishimiye ubuzima. Harimo umuntu urinda apfa akiganya, akarinda apfa nta byishimo yigeze agira mu buzima bwe. Ibi ngibi rero Jack Ma arakubwira, ndi umukire ariko hari ibindi bintu ngomba kubona by'ibyishimo nanjye bishobora kunezeza ubuzima bwanjye. Hanyuma uyu mugabo yigeze kuvuga ngo kugaragaza ibitagenda no kuganya rimwe na rimwe mu gihe kinini nta kintu bitwaye, ariko nubigira umuco bizamera nko kunywa inzoga. Uko uzinywa cyane niko inyota ikomeza kwiyongera. Mu nzira igana ku ntsinzi uzabona ko abantu babashije kuyigeraho atari bamwe bahora baganya cyangwa se ngo bahore berekana ibitagenda. Kuganya nta kintu bitwaye ariko udakabije, ariko nubigira umuco ukajya uhora mu maganya no mu marira buri gihe, akenshi bizamera nko kunywa inzoga. Uko uzinywa cyane niko inyota ikomeza kwiyongera. Akaba ari amwe mu magambo yavuzwe na Jack Ma Maniyun. Nizere ko yagufashije. Muri make amagambo wasigarana kuri uyu mugabo: jya uzirikana ko uyu munsi ugoye, ejo hakaba hagoye kurushaho, ariko wizere yuko ejo bundi hashobora kuba heza kurushaho. Ikindi, iyo udacitse intege uba ugifite amahirwe. Akandi kantu nakubwira kuri Jack Ma yigeze kuvuga ngo ntuzigere uhemukira abandi, haba mu bushabitsi cyangwa se mu buzima, kubera ko udashobora gutera imbere mu buhemu. Hanyuma yigeze kuvuga ngo iteka uzahora uzirikana ibintu bitatu: icyo ushaka gukora, icyo ukwiye gukora, ndetse n'igihe wifuza kumara ugikora. Hanyuma ntugomba kwigana abantu bakureho amasomo, ariko ntubigane, kubera ko nuramo kubiganye akenshi bizarangira nabi. Ikindi kintu nasoreza ku magambo yavuzwe na Jack Ma, nta mpamvu yo guhuruganya. Kugaragaza ibitagenda, kuganya rimwe na rimwe nta kintu bitwaye, ariko iyo wigize akamenyero akenshi birangira nabi. Uwo ngo ni Jack Ma. Iyi ngiyi ni inzu y'ibitabo ngenda idashimwa. Turi mu ijambo rya Indura Ubuzima, turi kumwe na Furaha. Mwakoze kubana nanjye. Kora subscribe kuri Dash Dash TV, tujye tubana umunsi ku munsi. Ndamugezaho ijambo rya Indura Ubuzima muri ubu buryo, nabonye ari bwo buryo bwiza nakoresha.